Gahunda y'urugandi wacu yatangiye muri 2013 ishorwa amagera kuri miliyari enye na miliyoni 116 z'amafaranga y'u Rwanda. Ayo mafaranga yashowe mu nganda esheshatu zagombaga kongerera agaciro umusaruro w'ibikomoka ku buhinzi n'ubworozi mu turere twa Nyabihu, Burera, Rutsiro, Rwamagana, Nyanza na Gatsibo. Icyakora kugeza amagingo izo nganda zose zikorera mu gihombo, dore ko nta na rumwe rukora ibicuruzwa bihwanye n'ubushobozi bwarwo. Nk'urwubuki rwa Rutsiro rwagombaga gutunganya ibicuruzwa umunani, ariko kugeza ubu rutunganya igicuruzwa kimwe nacyo rukora ku kigereranyo kiri hagati ya 6% na 13% by'ubushobozi bw'uruganda, mu gihe urw'ibirayi rwa Nyabihu narwo rukora kuri 1% by'ubushobozi bwarwo, kuko rukora igicuruzwa kimwe kuri 4 rwakabaye rukora. Ubwo yatangaga ibisobanuro mu magambo ku bibazo byagaragaye muri iyi gahunda y'urugandi wacu, Minisitiri w'Ubucuruzi n'Inganda Madame Beata Uwamariza Habyarimana yabwiye Inteko Rusange y'Umutwe w'Abadepite ko umuzi w'ibibazo byose ari uko iyi gahunda yatangiye gushyirwa mu bikorwa nta nyigo, atanga urugero ku ruganda rwa Nyabihu. Uruganda rwa Nyabihu mu bibazo byagaragaye harimo ikibazo cy'imashini zituzuye, bishatse kuvuga incomplete production chain. Rwiyemezamirimo yagejeje imashini mu Rwanda kwa 24/4/2015, ariko igihe imashini zahageraga inyubako zigomba kujya muri urwo ruganda zari zitararangijwe. Nyuma y'uko inzibonetse habayeho gushyira imashini mu ruganda no kuzigerageza, ariko bitewe n'uko nta nyigo yari yakozwe mbere yo gutumiza imashini, byahise bigaragara ko imashini uruganda rukeneye zituzuye. Ibi byakuruye impaka ndende, abadepite babaza ministre abateje leta igihombo ndetse n'ingaruka byabagizeho. Kubera iki zirangana zatangiye nta nyigo ikozwe? Kuko niyo ntandaro yo kugira ngo kiriya gihombo cyose kibe. Ba minisita, kuki inyigo zitakozwe? Wabiteye niki? We washyiraho uruganda utakoze inyigo? Twibaza rero niba ari rusange amakosa agomba kuba rusange kuri izo nganda zose, bikakuyobera ukanibaza impamvu ayo makosa yose yagiye aba ariko ntanakosorwe. Minisitiri w'Ubucuruzi n'Inganda Beata Habyarimana yemereye abadepite amakosa yakozwe n'inzego za leta zirimo BDF, NIRDA n'izindi, avuga ko ababigizemo uruhare bagejejwe imbere y'ubutabera, kugeza bamwe bakaba bamaze kugarura mu isanduku ya leta abarirwa muri miliyoni 14. Ku rundi ruhande ariko, abadepite bagaragaje ko ayo mafaranga ari nk'igitonyanga mu nyanja ukurikije ayo leta imaze guhomba muri iyi gahunda. Mu kugerageza kugabanya igihombo leta iterwa n'izo nganda kandi, ebyiri muri zo zirimo urw'amata rwo mu karere ka Burera ndetse n'urw'ibikomoka ku ibumba rwa Nyanza, Nyanza Ceramics, zamaze kwegurirwa abikorera, gusa nabyo bituma amafaranga leta ihomba akomeza kwiyongera. Nk'uruganda rwa Burera rwagurishijwe miliyoni 270, nyamara rwarashowemo miliyoni 798, mu gihe urwa Nyanza rwari rwarashowemo miliyoni 439, rweguriwe abikorera kuri miliyoni 88 gusa. Ikibazo cy'inganda zirimo urw'amata rwa Burera kiri mu byagejejwe kuri Perezida wa Repubulika Paul Kagame ubwo yasura uturere twa Musanze, Burera na Nyabihu muri Gicurasi 2019. Umukuru w'igihugu yasabye ko kwegurira izo nganda abikorera ku giti cyabo bigomba gukorwa hatirengagijwe impamvu nyamukuru yatumye zijyaho yo gufasha abaturage kubona isoko ry'umusaruro wabo. Mwebwe nk'abantu babishinzwe nta n'ukuntu mufasha gukemura icyo kibazo cya working capital, n'ubundi ko ari mwe mwatumye urwo ruganda rubaho. Naho ibindi mwavugaga bya privatization, ntabwo nanze privatization, ariko privatization nayo bifite icyo bivuze. Ubishyize mu maboko y'umuntu afite azabikora neza cyangwa se azabikora nabi, izo option zombi zirahari. Ibyo niba bivuyeho mukaba mubihaye umuntu, umuntu agakora nabi agafunga, ingaruka wenda ziri kuri we kubera ko yashaka gukora amafaranga yishyuye andi mafaranga abigura arahumbye. Ariko abandi bantu twe tureba, abo mukwiye kuba mureba, bahomba ni abaturage kuko batagifite aho batwara amata yabo. Mbere hose si izo nganda mwashyizeho iziki? Mwazishyizeho kugira ngo zizamure bariya abaturage. Ibibazo byagaragaye mu ruganda rutunganya impu rwo mu karere ka Gatsibo byatumye ruhagarara kubera kubura amafaranga yo gukoresha working capital agera kuri miliyoni 63 yagombaga gutangwa n'abanyamigabane barimo NIRDA na BDF.
Uretse inganda za Burera na Nyanza zamaze kwegurirwa abikorera, leta isigaranye enye zirimo urwa Rwamagana rwashowemo miliyari na miliyoni 198, urwa Nyabihu rwashowemo asaga miliyari imwe, urwa Rutsiro rwashowemo miliyoni 480 ndetse n'urwa Gatsibo rwashowemo miliyoni 195. Divin Uwayo, Televiziyo Rwanda.